Turabashuhuje banyarwanda banyarwanda kazi muduteza amatwi muri aka kanya uyu ni wa mwanya twabageneye yo kubagezaho ibiganiro byerekeranye n'ubuhamya twagiye tubona mu gihe cya genocide yakorerwaga abahutu kuva mu mwaka w'1990 kugeza n'ubu ngubu igikomeza iyo rero ikaba ari initiative cyangwa se umwihariko washyizweho n'urwego rw'abubatsi ribiteme rihuza abanyarwanda uyu munsi rero tukaba dukomeje ibiganiro byacu tugeze mu kera gato cy'ukwezi kwa 10 ku itariki ya 15 tukaba dukomeje ibiganiro byacu turi kumwe n'abashyitsi batugezaho ubuhamya bwabo mu aho bari baherereye uyu munsi ngira ngo tugeze kuri prefecture ya Ruhengeri cyangwa se mu karere k'Amajyaruguru y'iki gihe mbere rero yo kugira ngo dukomeze nagira ngo mbabwire ko ibi biganiro dutanga mu bisanga ku miyoboro inyuranye ariko ikaba ari miyoboro y'abagize iteme urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda
ntimutangazwe rero nuko ejo mubyumva no mukabyumva hariya bivugwa n'abantu bamwe nuko nguko bagize urwego rw'iteme urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda babitekereje reka rero ntabatindiye muri aka kanya dufate nk'uko bisanzwe umunota umwe wonyine amasegonda 60 kugira ngo twongere twibuke abaguye muri aya mahano kandi tunihanganisha batakaje ababo umunota umwe gusa urakoze cyane nkuko tubyumvishe muri kano karirimbo twahereyeho baragira bati genocide nihagarare ni ikivuga ko igikomeza nyine hari n'ahandi numvishe ngo dufite ishavu ariko dufite ishyaka abantu bakwiriye kutwumva neza ntabwo ari ya mashyaka tujya tuvuga ngo haranire iki n'iki cyangwa mvoma runaka nubwo nayo tuyarimo kandi tubyemererwa n'itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu tugenda duhuriramo ariko ishyaka dufite ni ishyaka rituri ku mutima ryo kugira ngo aya mahano yakorewe abanyarwanda nk'uko twahereye muri 94 twibuka ayakorewe abanyarwanda b'uruhande rumwe uyu munsi dukomeze noneho twibuka kandi twigisha n'abacu kwibuka abakiri igice cy'abanyarwanda cyashigajwe inyuma muri aka kanya rero dufite abatumirwa babiri baza kuduha ubuhamya baratwibwira muri aka kanya tugiye guhera kuri bwana Eliazari Eliazari turamuha kanya atwibwire mu kindi gice cya kabiri turaza kuganira n'uwitwa Boneri nawe turamuha kanya atwibwire ndetse na bagenzi banjye turi kumwe muri studio baza kudufasha kugira ngo tuganire kandi dusobanuze abatangabuhamya bacu nabo baratwibwira njyewe ku ruhande rwanjye muri Afurika y'Epfo nitwa Claude Maria Bernardo Kaitare nkaba nahereza ijambo wenda mbere yo kutugera ku batumirwa nkaba nahereza ijambo umuhuzabikorwa w'urwego rw'abubatsi biteme rihuza abanyarwanda nawe akabasuhuza kuri uyu munsi akanabibwira ndetse na mugenzi we turi kumwe bityo tugakomereza ku bashyitsi bacu ambasaderi Ndagijimana aka kanya na kanya murakoze cyane Claude Marie Bernard nagira ngo ngushimire kuba wadutumiye muri iki kiganiro ariko ntabwo ari ikiganiro gisanzwe ni ikiganiro cy'ubuhamya ndashimira n'abagenzi bacu turi kumwe kuba bitabiriye nyine kuza kuduha ubu buhamya si ubuhamya bwo kuvuga ngo ejo habaye umupira cyangwa habaye ikintu ubuhamya ku bintu bijyanye n'ubuzima bw'abacu bambuwe na FPR Inkotanyi kubera ko bari mu bwoko bw'abahutu nta yindi mpamvu yatumye babica guhera muri 1990 kugeza uyu munsi ibyo tugomba kubishimangira kugira ngo hatazajya hagira n'uwibeshya ngo abyitirire ubwoko runaka cyangwa abasozi runaka cyangwa indi nkomoko cyangwa idini runaka ubwo bwicanyi bwakozwe n'igisirikare cya FPR Inkotanyi cyari kiyobowe na Paul Kagame perezida w'igihugu cy'ubu afatanyije na none n'abasivile b'abanyapolitike bari barateguye uwo mushinga wo kurimbura abahutu ndabashimiye rero uyu munsi ntabwo tugomba gukora za disikuru ni umunsi wo kwibuka abacu ni umunsi wo gutega amatwi ababibayemo ababonye ubwo bwicanyi abanyarwanda ntibakajya bakekwa ko tutanga ubwo buhamya ari ukugira ngo dukomeretse abari bo bose ni ukuvugisha ukuri kugira ngo n'ubutabera buzamenye aho buhera murakoze cyane murakoze ambasaderi Jean Marie ku mugabane w'Uburayi mu gihugu cy'Ubufaransa turi kumwe kandi na François Xavier namwe mufata akanya muramutse abadukurikiye murakoze Claude Marie mbanje kuramutsa abo turi kumwe bwana ambasaderi n'abashyitsi bacu nkaba mbashimiye ko bigomye umwanya bakaza kwifatanya natwe kugira ngo dukomeze imirimo yo kwibuka no kunamira abazize jenoside FPR yakoreye abahutu mu Rwanda
no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi nkuko mwabivuze nyine tukaba turi buze kumva ubuhamya bwo muri Ruhengeri. Nkuko bisanzwe iyo dufite ubuhamya bwo ku gace k'u Rwanda runaka, uwo munsi tuba twibuka ku buryo bwihariye abakomoka muri ako karere, muri ako gace k'u Rwanda. Nubwo n'abandi bose turi kubibuka, ariko uyu munsi by'umwihariko ndagira ngo nihanganishe aba bavandimwe baje kuduha ubuhamya bwabo, kandi tugumye twifatanye n'imiryango yose yatakaje ababo, tubafate mu mugongo, kandi tugumye dusabe Imana ibahe iruhuko ridashira, kandi twizeye natwe rwose yuko natwe bari kudusabira kugira ngo iryo shyaka turi kurwana tuzi neza ko tuzaritsinda, kuko nk'uko dukunze kubivuga ukuri byanga bikunze kuratsinda, urumuri uko rwabarungana kose ruganza umwijima. Ubwo rero nkaba mbashimiye nge turi kumwe uyu munsi, nkaba nitwa turi ku nkiko Francisco Saveri, umuvugizi urwego RBB. Murakoze, tugire ibiganiro byiza. Murakoze bwana turi ku nkiko Francisco Saveri muri mu gihugu cy'u Burusiya. Reka noneho tugere ku bashyitsi bacu, bwana Eliazari, mwafata akanya mukaramutsa abadukurikiye ndetse mukatubwira naho muherereye. Ijambo ni ryanyu. Urakoze bwana Claude Marie Bernard Kayitare ku mijambo. Nitwa Marasinga Eliazari, nkaba mperereye mu gihugu cy'u Bufaransa ihomba, kandi nkaba nkomoka muri prefecture ya Ruhengeri muri commune Gatonde. Ntangiye rero ngusuhuza, nsuhuje umuvandimwe Bonheur turi kumwe mu kiganiro, nsuhuje bwana turi ku nkiko Francois uri mu Burusiya si hafi cyane, hanyuma nkaba nsuhuje na ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney. Nizeye ko tuza kugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Murakoze cyane Eliazari. Bwana Bonheur, namwe akanya n'akanyu muramutse abadukurikiye. Murakoze bwana Claude Marie Kayitare, tabashimiye kuri uyu mwanya muduhaye. Ndasuhuza kandi Eliazari turi ku kiganiro, ndetse na Francois turi ku nkiko. Ndasuhuza na ambasaderi, nifuza ko kiri kiganiro kiri bugirire abanyarwanda akamaro, kandi kikafasha buri wese aho aherereye. Murakoze. Nitwa rero Bonheur nk'uko abivuze, kandi nkamerereye ku mugabane wa Amerika. Nibyo, murakoze cyane Bonheur, namwe aho muri ku mugabane wa Amerika. Tutabatindiye rero nagira ngo dutangire twumva umushyitsi wacu bwana Eliazari atubwire akaga bahuriye nako muri prefecture ya Ruhengeri, aho yaraherereye muri kiriya gihe, uko byari kwifashe. Bwana Eliazari, umwanya ni uwanyu. Urakoze kongera kunsubiza ijambo. Ndagira ngo mbabwire ko mfite amarangamutima menshi uyu munsi, kuko umwanya nk'uyu nawutegereje igihe kirekire, kugira ngo ngire icyo mvuga ku byabaye iwacu muri komine ya Gatonde. Byabaye mpari nibyo ndi buvuge, uretse ko bitambuza yenda no kugerageza kwambuka gato
muri imwe cyangwa amakomine abiri yegereye Gatonde ibyabaye kubigumana umuntu ntabivuge n'umutwaro uremereye cyane nkaba rero mbamenyesha ko akakanya mpawe ijambo ngiye kubibabwira nabwo sindi bibabwire byose kuko ntabwo mbizi byose sinabi sinashoboye kuba muri muri komine yose komine ya Gatonde ni komine nyine iri muri prefecture ya Ruhengeri igizwe n'amasekitere umunani yewe rero nk'abandi umwe muri sekitere imwe ntabwo nashoboye mu by'ukuri kumenya ibyabaye muri sekitere zose ariko ibyakozwe muri komine byakozwe ku buryo bumwe icyo nshaka kuvuga ko ntamenye ibyakozwe muri sekitere zose ni uko ntamenye amazina menshi kandi y'abantu benshi babiguyemo baguye muri buriya bwicanyi bwakozwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na karindwi mirongo cyenda n'umunani ndetse na nyuma yaho ariko nariyo muri iriya myaka ibiri icyenda na karindwi icyenda n'umunani nkaba mbere y'uko nkomeza nongeye rwose kunamira abacu bagiye abo muri komine ya Gatonde no mu gihugu cyose abazize ubwicanyi bwa FPR Inkotanyi kuva muri mirongo cyenda kuva ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda ndetse kugeza na n'ubu mutese mu Ruhengeri byatangiye bite ndabanza gato gusubira inyuma njye mu kwezi kwa Nyakanga muri mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane ku itariki ya cumi na kane z'uko kwezi kwa karindwi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane nibwo nambutse mpungiye mu gihugu cya Zaire icyo gihe nari Gisenyi noneho leta ya Zaire yemera ko imipaka ifungurwa kugira ngo impunzi z'abanyarwanda zinjire mu gihugu zibona aho zihungira uwo munsi rero narengezeyo ninjiye kuri bariyeri ntoya bita petite bariyeri ndara igoma mu mujyi nyuma nza kuzajya mu nkambi muri igoma mu nkambi z'igoma hari inkambi enye hari mugunga hari kibumba hari kahindo na katare kugeza igihe bazisenyeye mu kwezi kwa cumi na cumi na kumwe karindwi ni mirongo cyenda na gatandatu muri urwo kwezi kwa cumi na kumwe rero ingabo za FPR Inkotanyi zambutse zishenye izo nkambi nibwo nagarutse mu rugo nabo twari kumwe bo mu miryango n'inshuti turambuka dusubira mu gihugu nageze rero muri iwacu muri komine ya Gatonde amatariki makumyabiri mirongo cyenda na gatandatu abantu rero bose ntibahise binjira mu gihugu hari abagiye baza buhoro buhoro nyuma kugira mu ntangiriro z'ukwezi z'umwaka wa mirongo cyenda na karindwi nyuma rero abantu bagiye impunzi zagiye zihunguka buhoro buhoro bitewe
ndetse ahanini nuko zakurikiye mu mashyamba zikandanirwa zigasubira inyuma zigakumirwa zikagarurwa ku ngufu nuko muri mu ntangiriro rero z'ukwezi kwa z'umwaka wa 1997 abantu bakomeje kujya baza barakomeza no mu mezi akurikiyeho ariko mu basubiye mu gihugu harimo n'abari abasirikare mbere y'uko igihugu gifatwa n'inkotanyi abari abasirikare ba leta les forces armées rwandaises FARC nabo bagiye baza batahuka buhoro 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 ariko muri ayo mezi yo mu kwa 1997 hari igihe cyageze baza kwinjira mu gihugu ari benshi naje kumva ko impamvu ariko iyo niyo nivugiye niyo numvise hari abandi babize ukundi bazatubwira neza ibyo ari byo naje kumva ko kubera ko bo batari ba kubera ko bo bari batinye gutahuka bavuga bati uwo twarwanye tukaba twaribukanywe mu gihugu akaba yaratwirukanye ntabwo dushobora kugenda ngo twongere tubane ntibyakunda ubanza yatugirira nabi kandi nkeka ko batibeshyaga nyuma rero ngo muri ayo mashyamba mu gihe bahigwaga bari bakurikiranywe ayo impunzi zose habayeho uko leta y'u Rwanda yaje kumvikana niya Zaire noneho baravuga bati aba basirikare batsinzwe ba leta yavuyeho tugomba kubafata tukabamara tukabica baza rero kubimenya birumvikana ko ubwo hari haba mu bategetsi baza yiri cyangwa se mu basirikare babo baza yiri ubwo hari uyenda wabibiye ibanga bamwe rero baravuga bati ntabwo dushobora kwemera gupfa nk'imbeba ntabwo dushobora kuba kwagasi biyemeza gutahuka muri uko gutahuka ntabwo batahutse bafite intwaro bafite amahane bari baratahutse binjira mu gihugu ariko basanga ubutegetsi bwa FPR bwarazanye ya gahunda yabo yo kuvuga ngo mugomba gutanga amakuru uwinjiye wese ugeze hano ujya kumwanzuza kugira ngo tumenye uwo ari we azanywe n'iki bo rero barinjiye ntibajya kwiyanzuza barituriza ariko noneho kuko abambere bagiye kwiyanzuza barabahitanye aba bakurikiye rero baravuze bati ntabwo twajya kwiyanzuza twebwe turiyizira abari bafite imiryango bayijyamo ariko muri iyo miryango basanga nyine izo gahunda zo kuvuga ngo kanaka yaje ndetse hari igihe abaturage bavugaga bati mwene kanaka yaje wa mwicanyi wa mujenosideri exifar nuko inkotanyi zigahita zifata nyine zijya gufata zikabatwara hari abashatse rero guceceka barituramira hari n'abandi batagiye no mu miryango yabo rwose baba bibera hatazwi barisha inkotanyi rero kubera ko zabashakaga zagombye nyine kubahiga nk'ari abanzi mu by'ukuri nta provocation bo bari bakoze binjira
ariko inkotanyi zaravuze ziti hari umwanzi winjiye tugomba kumushaka byanze bikunze. Niko rero kubashaka ariko mu byukuri kubera ko batari bate amahane baje ba bitonze bicecekeye leta FPR yaboneyeho uburyo ishyira muri gahunda programu yayo yari yaratangiye yari yarateguye kuko byari byaravuzwe ko prefetire ya Ruhengeri na Gisenyi bazazitera itabi. Yabonye rero impamvu yabonye urwaho nuko noneho itangira kubashaka kubahiga hirya hino abirukanse abagannye hirya iriya bakabakurikira noneho haza kuzavamo ikintu cyo kuvuga ngo abacengezi bati noneho tugiye kwirwanaho babise abacengezi ntabwo nzi wabise iyo zina ariko nkeka ko ari FPR Inkotanyi batangira rero kwirwanaho baravuga bati ntabwo twapfa nkaho tutari abagabo biyemeza kujya birwana igihe batewe aho babasanze hose bakavuga bati turahangana nako nibyagenda. Ibyo rero ntabwo byari ibibazo by'abaturage, byari ibibazo by'ababaye abasirikari ba leta ya kera ya mbere n'abasirikari ba FPR. Ikibazo cyabaye nuko abaturage baje kubiryozwa, baza kubiryozwa bose bitwa ngo ni abacengezi. Ahavuzwe ngo hari umucengezi wabonetse ibunaka Inkotanyi zikajyayo, ariko noneho n'abaturage baho haba muri yo selire haba muri yo sekitori bakabafata nk'aho nabo ari abo basirikare ba kera, bakabakuramo bamwe bakabajyana bakajya kubafunga ndetse bakazanabica ntitunamenye n'uko byagenze. Byatangiye rero ryari muri komine ya Gatonde ku itariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na karindwi habaye imirwano y'abo basirikari ba FAR bitaga abacengezi kuri komine ya Nyamutera mu gitondo cya kare. Twumvise amasasu rwose kari cyane. Nyuma iyo mirwano irangiye haza kuba indi kuri komine ya Gatonde, ubwo ndavuga ku biro kuri biro kuri buri biro bya komine habaga hari abasirikare. Mu masaa yine saa yine n'igice tuza kumva indi mirwano kuri ibyo biro bya komine ya Gatonde. Bwari ubwa mbere muri komine ya Gatonde twumva ikintu cyitwa imbunda, urwamo rw'imbunda. Ndetse muri komine ya Gatonde hari harabaye ikintu cy'umutuzo cyane ku buryo nta bantu FPR yari yariyinjijeho, ntabo yari yaratwaye ngo cyane ibabure, abo yari yarishe. Ariko uwo munsi byabaye ishyano
abo bacengezi bamaze kugirana iyo mirwano nabo basirikare bigatonde tubona batonze umurungo barazamuka bigira mu misozi ya kure hejuru barenga ayitwa za gisizi baragenda rwose nta muturage wari ubazi muri ako gace k'iwacu arigendera ariko avamo bake bake cyane ntabwo nzi umubare wabo baza kunyura ku kiraro cyitwa Muhanga kiraro cya Muhanga kiri muri sector ya Kivune muri yo komine ya Gatonde cyari kigizwe n'ibiti binini cyane by'inturusu bari baratemye barabaza babishyiraho mbere muri ni kitwa PSTP Himo umushinga witwa PSTP Himo watinze icyo kiraro hari ahantu hajyaga hanyerera cyane noneho kuri icyo kiraro bahashyira ibiti barabikomeza rwose abo bacengezi bahanyuze bagira gutya bavanamo ibiti hepfo na ruguru ikiraro nticyashobora kunyurwaho n'imodoka barigendera batavugishije umuntu n'umwe badahamagaye kanaka batagize gute kandi babikoze vuba na bwangu barikomereza ntawamenya ngo wabikoze ni kanaka ngo yari yasaga gutya yagize ate no abatura ni mana hano umubande ndetse abaturage bamwe ntibanamenye ko bahanyuze bo kubera rero ibyo bitero bibiri byabaye kuri zo komune zombi inkotanyi zasabye ranfor kuri prefecture ya Ruhengeri ranfor za ari blende ebyiri ari amakamyo ya ata na makamyonete ngira ngo abiri yose yuzuye abasirikare n'abandi basirikare benshi bari n'amaguru twababonye nyuma ya saa sita ku gicamunsi bahinguka ahantu bitwa mu Bunyironko ubwo bazamutse nyine bafite ibyo bya blende byagendaga bijugunya amabombe mu misozi ya ruguru iyo za gisizi gisizi n'umusozi muremure wo muri komine ya Gatonde yo hari iri mu mpinga yabo rwose ureba na Kigali ibyo biburende bigenda bijugunya amabombe barabazaga ngo bacengeze bati twabonye abantu birukanse banyuze bazamutse ya misozi bajugunye amabombe bajugunye amabombe ariko barakomeza bakomeza urugendo baza kugera kuri cya kiraro basanga ikiraro cyaridutse bagitenguye bavanyeho ibiti bimwe byavuyeho ikiraro bari benshi cyane barengaga nka 300 hafi wenda za 500 bafata bya biti babisubizaho neza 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 bambutsa blende zabo zombi bambutsa amakamyo na makamyoneti yabo bamaze kuyambutsa hari umuturage wari utuye hafi aho ngaho baramubaza bati baramuhamagara bati nimugende muhamagare abantu bararegutse bari kuvuga soze ubwo ngubwo baravuga bati muhamagare abantu baze badufashe abaturage baze badufashe gutinda ikiraro dore abacengezi bagitenguye none imodoka zacu zishobora kwambuka nibadutabare badufashe ubwo nyine muri urwo rugo umwana arirukanka aragenda ajya mu ngo hirya no hino bati abasirikare bavuze uko bambuka none baravuze ngo muze bafasha gutinda ikiraro abaturage ntabwo bari bazi ko inkotanyi ari ingome nta bugome bari barigeze babona rwose kugeza kuri iyo tariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu 1997
ndavuga bo ngabo bo muri komine gatoni nuko abantu baravuga bati ah ibi ni bisanzwe nubundi na burugumestre ya icyo kiraro bataragikora yarahanyuraga imodoka ikanyerera tukajya gusunika padiri yahanyura imodoka ye yanyerera tukajya gusunika byari ibintu bisanzwe ko bagomba kunyaruka bakajya gufasha abo basirikare gutinda icyo kiraro baragenda abagezeyo bari icyenda bakihagera barababwira bati nimwicare hariya kuko umurimo wari warangiye urumva bari babatumije kugira ngo ahubwo bakore ikindi kintu kitari gutinda ikiraro bari babatumije kugira ngo babice barabicaza bati mwicare hariya baricara bahita babarasa umwe muri bo yayicyukura yaje kubacika ariko abandi umunani barahaguye ndagira ngo mbabwire ko abo umunani bose nabo mu muryango wanjye kwa data wacu kwa masenge kwa kundi umuryango tura nko kudusozi tubiri na dutatu abo ngabo nabo umuryango wanjye akaba rero harimo umuto muri bo umwana w'umuhungu wari ufite imyaka 17 n'amezi 7 akaba ari umuhungu wanjye nawe yari avuye mu rugo twari kumwe agenda atyo akora urugendo ubutazagaruka abo rwose ndagira ngo nongere mbibuke mbunamire kandi Imana ikomeze bahe gukora idashira abo basirikare rero bazamuka bava Nyamutera baza I Gatonde bafashe inzira ya Ruhengeri bagera ahantu bitwa muri Vunga ni muri Gisenyi ariko hagati ya Vunga na Gatonde harimo umugezi witwa Mugezi wa Satinski oya ntabwo ari Satinski iyo ugeze hirya gatoya ubugeze ku masangano ya Mukungwa na Nyabarongo aha ni Mukungwa urakoze ni Mukungwa ahantu hari isoko rya Vunga niba ari cyari simbizi ni hasi ya Shira ubwo rero iyo uvuye muri iryo soko wambuka gusa Mukungwa ukagera muri sekitori yitwa Munanira ya Gatonde aho niho abo basirikare bazamukiye bava muri iyo sekitori ya Munanira barazamuka bagera muri sekitori ya Gahanga bagera muri Nyakagezi ariyo komine irimo ariyo sekitori irimo komine Gatonde yubatswemo komine Gatonde barahava bava ku muri Gatonde baramanuka bagera muri sekitori ya Gakenke banyuze ku kantu k'agasantre kitwa Biziba centre commercial centre de negoce n'aga centre gato ntabwo ari ubivuze mu gifaransa ntabwo ari centre commercial ni centre de negoce bo barakomeza nuko bagera no kuri icyo kiraro ariko aho banyuze hose na mbere y'uko bagera kuri icyo kiraro bagiye bahica abantu uwo babonye hariya bakamuhamagara bati wowe ngwino akabegera bakamunasa bakigendera ntacyo bamubajije
bavuye kuri icyo kiraro ubwo abo bacu barahageze amasasi menshi cyane aravuga noneho avuze abandi birukankaga bajyayo hari ahantu umubande abari barigutse bavuye mu gasozi hirya no hino bose babonye ayo masasu muri uko kubarasa ntabwo bicaye hamwe ngo bagume gutyo babonye babakiriye nabi bamwe bagira ubwoba bashaka no kwirukanka bara barashe ariko nkaho bavuga bati dukiza amagara bikanga ababibonye rero ako kanya kandi banabyumvise bahise basubira inyuma bona bwangu baragenda baravuga ngo uyu ngo barabarashe amasasi ariko twarayumvise twumvise ubwago bw'amasasi buva mu mubande rwose menshi cyane abantu rero twahise twihisha bamwe binjira mu mazu abandi bavamo bajya mu ntoki bakubwira imishwaro ariko nta watinyutse sinzi impamvu sinzi ikintu cy'urujijo rwatugiyemo ntabwo twatinyutse kubwira aho iyo izo inkotanyi ziho zigana zikurikiye uwo muhanda ko zaganaga aherekera prefecture aherekera superprefecture ya Busengo no ku ishuri ry'Ruhanga ntabwo twatinyutse kubwira abo ku gasozi kwa hakurya ngo nabo babwire ku gasozi kwa hakurya n'abandi n'abandi ko inkotanyi zica ko zimaze kwica ku buryo zakurikiye iyo nzira uwo muhanda uwo ziwe nawe zimwica zigera ku mashuri y'Ruhanga niko amashuri abanza zihasanga abantu zirica zirakomeza zigera ibusengo kuri superprefecture zirakomeza ziramanuka zigera kuri Gaseke zirambuka zambuka zijya cyabingo zirataha iyo tariki mu mibare twabaze muri commune kuva kuri muri yo commune muri yo secteur yegereye kuruzi kugera kuri Gaseke unyuza hiwacu ukagera kuri superprefecture ya Busengo nyine mukamanuka zisha abantu jewe muri raporo twari twakoze njya nibuka kwa 147 ariko nkeka ko nibeshye gato kuko izo raporo hari aho zageze kandi ubu ngubu ni zirahari muna arayibona hari aho narebye mu maraporo ngo niyo tariki niyo yonyine nabonyemo imibare ngo nari 143 ikinyuranyo ni 4 ariko nkakeka ko nabibonye habiri ibyo nari nafashe mu mutwe ko sinigeze nsigarana na kopi nta makopi twashobora gusigarana umubare ni 143 uwo munsi wo ku iyo tariki ya 10 y'ukwa gatandatu 1997 kuva uwo munsi rero abaturage nibwo bamenye ko inkotanyi zica nibwo twatangiye kujya tuzihunga twumvise ngo ziraje nibwo zatangiye guhiga hirya no hino ngo zirashaka abacengezi ntidushoboye kurara mu mazu twumvise ngo zaje tukibukanga zabikoze kenshi igihe kirekire turakomeza turiruka ababyeyi bariruka tukajya twambuka noneho amasecteur abaturage bakambuka amasecteur bakava muri secteur yabo bakajya mu yindi kugeza noneho n'igihe hubwo twambutse tukagera no mu yandi makomini hari n'abageze hakurya iyo kwishyira hari abageze muri za Nyarutovu muri Cyabingo hose
nyuma zarakomeje ariko zikajya zifata abantu uko zabaga zizindutse mu gitondo cya kare kuko zazindukaga mu masaa 10:11 zigafata umuhanda zikafata inzira abantu barazumvaga mu gitondo byageze aho abasore batajya basinzira bakajya ahubwo barara hanze kugira ngo bumve bamenye igihe ziri buzire bakavuga bati inkotanyi zaje ubwo nyine tukakwirwa imishwaro abari bateganije kujya guhinga ntibabe bagihinze ubundi ariko hari n'igihe zazaga no ku manywa abantu bageze mu mirimo bari mu mirimo yabo abahinzi barimo guhinga amatungo bayagejeje mu nzuri ubwo nabwo byabaga ari ikibazo kuko zazaga iyo habaga ari ku manywa kandi zireba n'abantu zazaga zirasa abantu rero bakirukanka amatungo agasaraguka habaye ikintu cyo guhamura abantu no kubica ku buryo bukomeye hari yageze muri 98 mu kwezi kwa 9 yego kwa 9 noneho ziyemeza ufata abaturage bose zari dufashe twese nk'aho turi abacengezi ziyemeza noneho abakiriho ziyemeza kutuvana mu ngo zacu iwacu no mu bintu byacu baravuga bati ubungubu mugomba kujya mu nkambi abo bafashe bo muri iyo komune ya Gatonde ndavuga ibyo muri Gatonde kuko narindiyo bakabashorera ariko nibyo babuzaga kubanza kwicamo bamwe bakabashorera bakajyana kuri komune baravuga ngo iyi ni inkambi nimube hano bya bindi nakwita kubyagiza inka ufata abantu nk'amatungo inka ushobora kuzishorera ukazazigeza ibunaka ukavuga uti zirarara hangaha utagombye kuzubakira imvura nigwa nta kibazo n'abantu nuko nguko inkotanyi zabajyanye yewe numvaga atari amahire narirukanse hamwe n'abandi turisha tugira dute kugeza ubwo nasohotse muri komine nigira mu mwiza za Cyabingo ariko abagi kwari ugushyiraho gusa bageze aho rero abo muri ndusu babajyanye kuri paruwasi ya Janja muri iyo nkambi rero ibyo ibyiswe inkambi ariko mu by'ukuri ntabwo ari inkambi nta mahema bari bafite nta byo kurya bari bafite hari ishyamba ryo hafi ya komine bagiye abaturage barigiyemo bararitema baraza babunyabonye utuntu utuzu mbese byari kugira ngo nibura bihishe mu nkikise nk'imvura nk'iki bo babaho ngaho ariko bageze aho baza kubareka babaretse baravuga ngo ni mujye iwanyu bajya iwabo urumva umuntu wabaye mu nkambi itari inkambi niyo yari kumara icyumweru kimwe ntabwo nzi igihe bamaze ariko birenga icyumweru birenga ibyumweru bibiri bavuyeyo mu by'ukuri bamwe hari n'abarwariyeyo ndetse hari n'utwana rwose twafashwe n'indwara
ntibarya ntibagira gute igihe bari bakiriyore byagenze gute ba inzara yarabishi baravuga bati umva mwabazirikare mwe mureke twigiri wacu tujye kwishakira ibyo kurya tugiye kwicwa n'inzara abazirikare batoya noneho ni muturake tujye kubishaka tubifate mu mirima yacu dufite imyaka dufite imyaka yeze dufite ibijumba dufite intoki dufite ibitoki mu rugo dufite imyaka ibyo kurya nimureke tujye kubifata tubizane bidutunge inkotanyi zitoya noneho inkotanyi zitegura uburyo bwo kuzajya zifata abaturage bo muri aka gace tuvuge muri giserire bakavuga ngo nimuze tubajyane mujye gushaka ibiryo iriya mu yindi giserire itari yabo iyo operation ngo bayize ngo ni ugusagata umuturage akagenda akeneye agasafuriya akeneye agasahani akeneye agakombe akeneye ibyo kurya ayinjiye mu nzu siwe wenyine baribo barasahuranwa kubera inzara bakajya mu nzu ugasanga inzu bateraguye hejuru hirya hino bafashe umuntu yaravuga ati uyu atantanga ibishyimbo uyu atantanga udushaza turi hariya uyu atantanga iki n'iki atantanga aka gasafuriya kandi ngakeneye ngomba kugatekamo mu mirima noneho abagiye nk'umuntu ke akavuga ati bo niba mbonye agasafuriya se ndagatekamo iki cyangwa hari n'uwabanzaga kujya mu rutoki akavuga ati nimbona igitoki ubwo sinzabura uko mbigenza we na mugenzi wanjye yari abatwaye agasafuriya tuzumvikane bakagera mu rutoki arashonje akareba igitoki insina iriho igitoki akakirebera hejuru akakubita umuhoro kikamanuka cyagera hasi akabona ntashobora kugitonora akakiborera ibintu byabaye ni iyo operasiyo yo gusagara yabaye operasiyo yo gusahura yo konona ibintu umutungo w'abaturage kubakenesha pe mu gitondo bakongera bagafata abandi ngo noneho tuzajya muri segiteri niyi nonga aho kugira ngo umuturage bamureke aye iwe afate ibye neza kandi ntacyo yononye ahubwo bakamutereza abantu baje bashonje bagomba kurwanira no kurwanira ibyo batazi naho biri hari n'igihe bamwe bavugaga ngo kwa kanaka ubundi ni mwarimu cyangwa se afite yari afite umwana cyangwa se yari umucuruzi yagize gute no mu nzu bakahacukura no munsi y'amashyiga bagacukura ngo bagiye gushakamo n'amadolari ngo cyangwa amafaranga yaba baba barabitsemo urumva uko byagenda ibintu pe inzu yasigaraga neza neza bayiteraguye hejuru bon ibyo rero ubwo byageze aho nyine birarangira baravuga bati abaturage bagomba kuva mu nkambi ariko noneho bakajya mu midugudu bakagenda muri serire cyangwa gasozi kamwe bakareba ku isambu y'umuturage bakavuga bati abo kuri kano gasozi uhera ahangaha ukagera aha nimuze mushinge umudugudu hano mu isambu ya kanaka ntakubaza kanaka ngo urabyemeye cyangwa ntubyemeye no umuturage ntakuvuga ati noneho ubwo nari nsubiye iwanjye ni mu nzu yanjye ngiye kupfa kurwarizaho uko mpasanze no yagombaga kuvayo abaturage bavayo bagomba kujya muri iyo midugudu ariko
umuturage ageze mu mudugudu agomba kugumamo ntanza hafite tahema byabaye ngombwa ko abaturage bajya kwisamburira amazu yabo bagakuraho amabati cyangwa amategura bagasakaza utuntu bagiyemo bashatse ibiti hirya no hino barayambana bajya mu mashyamba yabo hirya aho bari bafite uduti amashyamba ubu ariho aratemwa barisamburiye utwo tuntu bisi imidugudu ntabwo twamaze kabiri hashize igihe gito ntabwo nyizi neza niba ari ukwezi niba ari iki ngo ngaho nimusubire iwanyu umuturage asubiye mu nzu yisenyeye inzu yisenyeye atazi uko ari bubigenze mbese abaturage barabajujubije barabajujubya bikomeye biteye ubwoba ubona ko ari gahunda rwose bize ibintu by'amayere buri gihe bazanaga iki bakazana na kiriya kugira ngo umuturage bamwumvishe nuko wala ubwo rero navuze iby'ubwicanyi bwo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu 1997 mvuga iby'uko ukuntu bafashe abaturage bose bagira ngo abacengezi bati noneho ni muze dushaka ko mukomeza guhisha abacengezi mu ngo zanyu babajyana kubabyagiza kuri komine no kuri paruwasi kuri janja barabagarura bati noneho ni mujye mu midugudu abaturage bagomba nibura kugira icyo bitwikira barisenyera barabongera barabasubizayo iyo ni mu minsi ya nyuma hagati aho se noneho nyuma y'itariki ya 1997 nibyakurikiyeho kugera muri 1998 ubwo habaye iki ko bazaga baje kwica abaturage babigenzaga bate byageze igihe baza ari benshi ndavuga inkotanyi n'imbunda nyinshi z'amoko menshi bakazijyana bakareba ahantu hari akantu k'agahinga k'agasozi cyangwa umurambo bakazishinga aho ngaho zose bakazirashisha izo utujwi duto numvise baba ngo ni za miyaya niba miyaya miyayu biriya binini bakarasa bakohereza amasasu n'importe noneho bikazana ikintu cy'ubwoba bukomeye mu baturage aho buri wese ari akumva bariho baramurasaho abaturage bakirukanka bagakwirwa imishwaro ubwa mbere twabanje kujya twirukanka tukajya kwihisha mu ntoki hasi mu gishanga mu bikangaga mu mitabo mu bishyimbo se by'inyumba by'imishingiriro hirya no hino mu rutare se kereka kwa ahantu nuko bo ariko noneho bakajya baza kudushaka ubwo rero babaga bashize imbunda hariya mu gahinga hariya ku karambo ku musozi hitereye bakarasa abandi babaga bagenzi babo babaga bafite amajumere y'amadarubindi areba kure za jumere bakareba ukuntu abaturage bariho birukanka bakareba aho bagiye mu gihugu bakareba aho bagiye mu ntoki bakareba noneho
ibyo bakabikora amasaha menshi rwose menshi nk'atatu nk'ane byarangira babandi bafite amajimere bahoze bareba hariya bahoze bareba hariya bagakomeza bakareba bagenzi babo noneho bamanutse bagiye kuvundura gushaka abo bantu aho bihishe akaba aribo babwira bagenzi babo ngo aho ngaho ngo hirya ngo mu gihuru ngo muri ngo mu rutoki ngo aha naha ngo muri yo nsina ngo muri mu rukangaga hasi aho ngo bakabayobora neza babayobora aho bagiye babona abantu bagiye bajya bajya kwifurika bajya kwifurika bakabasangayo bakabica hari umwe muri muri mu muryango wanjye umuhungu wakoraga yari kontroleri wa muri yakoraga muri Onatracom mu kigo cya Onatracom yari kontroleri icyo gihe yari iwabo mu rugo yari yaje mu bihugu bamuvumbuye yagiye kwihisha mu kangaga ababonye bagiye kumugeraho arahaguruka amanika amaboko aza basanga amaze kubegera neza baramurasa sinshatse kumuvuga izina ntabwo mu by'ukuri nasabye imiryango ko navuga amazina y'abantu nta rushya nasabye ariko niba zarumpa nzongera mbigarukweho mbavuge urwo ni urugero rukwereka ko umuntu niba avuze ati dore rwose nari nihisha ariko murambona amaboko nayamanitse nta simbarwanya nta icyo kubarwanya mfite nta nkoni naki baramurasa neza abandi hari abo bagiye basanga bakabaca imitwe n'ibyo ni ukuba bagiye bakora abaturage twageze aho tubona ibyo kwihisha ntibidukundiye dufata umugambi wo kuzajya twirukanka tukajya kure ariko noneho haza kuzamo abantu bafite intege nke bo adashobora kwirukanka ngo bajye kure bumva ko bashobora no kunanirwa bikabagora noneho bahitamo gucukura imyobo minini migari ingugwe ngira ngo hari n'ijambo rikoreshwa ngo ritwa indaki abaturage bacukura imyobo hejuru bayitindaho ibiti bayisubizaho itaka bavanye muri iyo myobo noneho bakajya binjiramo aho kugira ngo birukane ibyo nabyo ntibyatinze inkotanyi zaje kumenya ko hari abantu bacukuye imyobo cyane cyane kuri bwa buryo bwabo bwo gukoresha abantu bamwe abana cyangwa se abantu b'inda nini batabona ibibazo uko bimeze bamubwira bati ngwino turagufashe akamufata cyangwa se ndakeka ko ari ku bwoba cyane cyane bakamubaza ibintu yakwanga kwivuga wenda bakamuha nk'amafaranga ijana bati ubivuge nuko akababwira ibintu ati kwa kana kaburiya hari umubanga na ku irembo epfo mu rutoki ibintu nk'ibyo bo nabwo bimenyekanye zikajya zijya gusaka muri iyo myobo babonye zitangiye gukuramo abantu zibica bose biyemeza kujya bahunga bajya kure ni uko nk'uko byagenze inkotanyi nyine zabonye ko abantu barimo kujya kure kuko zabafashe zirabajyana zirababyagiza zibajyana muri ibyo byose hagati aho rero hari abantu batagiye mu nkambi ntibajya no muri izo mu
aho navuze bababwiye ngo bajye mu masambu yabo mu midugudu noneho bo barihisha barakomeza barihisha barakomeza barihisha ariko igihe cyarageze barabafata barabafata rwose kubera amakuru bari bafite bene wabo mu miryango bababwiraga bati aha ngaha abantu baraha nuko baje kugira gutya bagwa ku bantu ku muryango w'aba abantu bavindimwe abahungu babiri no abakobwa babiri n'abahungu batatu ariko bari bakuru umuto yari afite imyaka ngira ngo 17 abandi bose hari harimo babiri bafite abahungu babiri bafite abagore abakobwa bo bari bakiri abaseribateri n'uwo muhungu w'imyaka 17 barabafashe barabica uwo muryango usa n'uwazimye rwose babicira aho ngaho ntago biriwe babajyana ngo bashoje babajyane. Ikindi kintu rero ubundi buryo bari bafite bwo kwica abantu ariko noneho abantu bashaka kubera ko kubera yindi mirimo bari bashinzwe kubera ko abaturage babiyumvagamo kwari ukugira gutya ndabaha urugero rwa umudamu wari inspectrice y'amashuri ya sekondari ya Gatonde komine ya Gatonde bamuvanyiwe bamuvanye iwe bamubeshye ngo dore ndavuga iwe muri sekitori yari atuye muri sekitori ya Kivumu ngo dore ngo abacengezi barateye ngo none rwose ngo wa mubyeyi we ngo ubu ushobora kugira ibibazo byinshi uzaze tugucumbikire kuri komini turabona nta mutekano ushobora kugira ashaka rwose kubyanga kuko we yumvaga nta cyabaye nta wari wamubwiye ko hari icyo bazamutwara baramubwira bati nyamara twebwe hari ukuntu tubona amakuru wowe ntabwo ushobora kubona amakuru ngo nayamenye reka rero tugufashe uzaze tukujyane kuri komine tugucumbikire aragenda bamuha icumbi mazu ya komini mbo baramucumbikira ariko bamuteganyirije kuzamwica yari kumwe na barumuna be babiri bigaga muri ecole secondaire niba atari muri mu ishuri rya nkunda uburezi ubwo ni muri koleje ya janja ibyari byose bigaga aho hafi umugoroba umwe rero baragenda barumva bati mba rero ibibazo by'abacengezi byakomeye tuzi ko turi buterwe hano kuri komini none aho kugira ngo duterwe nawe upfe kandi tubizi turagira ngo tuguherekeze wisubirire iwawe bati fata utwangushye umudamu afata utwangushye na barumuna be bavigatonde baramanuka bagera muri ka gasantere navuze ka biziba bagiye kugasohokamo rwose bageze ku nkengero zako abasirikare barabarasa n'urufaya rw'amasasu menshi cyane menshi
menshi bafata amadosiye yarafite mu masakoshi n'ibiki baya bariyanyanyagiza mu nzira hirya hino nabo barumuna be barabica noneho amasasa mara n'umwanya munini cyane noneho bucya bavuga ngo ba bahuruza abaturage barabatumaho mu gitondo cya kare ngo rwose ngo twasakiranye n'abacengezi hano ngo turarwana none ngo dore ngo bishengwe inspectrice wanyu ngo n'abarumunabe nuko byagenze nuko icyakurikiyeho nuko abaturage bakoze ibishoboka byose bafata imirambo babajyana bajya kuyishyingura iwabo w'uwo inspectrice. Ikindi ubwo ni uburyo bumwe bagiye bakoresha babukoresheje kuri uwo inspectrice ariko si we wenyine hari n'abandi urwo ni urugero ntanze. Ikindi bakoraga kwari ukwinjira mu mazu y'abantu umuntu bashaka bakavuga bati inzu yose turayitema nuko mu mpera z'ukwezi kwa cumi n'abiri kwa mirongo cyenda na karindwi bagiye bugorobye nijoro bagiye gukomanga urugo rw'uwari directeur wa Banque Populaire. Banque Populaire yo muri komine ya Gatonde yari Busengo donc yitwaga Banque Populaire ya Gatonde ari kuri Busengo. Uwo mugabo yari umwarimu kandi yigishaga aho ngaho muri primaire ko primaire ariko akaba na ntago yari direct yari president wa Banque Populaire niko babitaga ntago bagira zira banki niba ntago zagiraga ba direct babaga ari ba perezida b'inama president du conseil d'administration inama y'ubutegetsi ya commune ya Banque Populaire bakomanze iwe bazi neza ko ariyo n'umudamu we n'abana babo babiri n'abakozi babiri umukobwa n'umuhungu ndetse hariyo n'umushyitsi ugomba kuba ari mubyara w'uwo mugabo nuko barabakingurira bamaze kubakingurira babashyira muri salo umugabo yari afite inzu nini nziza bigaragara ko ari nyina ari umwarimu wifashije babashyira muri salo bose babarundanya aho muri salo barabarasa barabarasa neza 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 rwose amasasu yaravuze turayumva ni n'umuntu wo mu muryango rwose ntabwo ari uwo wakuriye mu muryango ni uwo kwa data wacu amasasu menshi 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 muri uwo mugoroba muri iryo joro ry'uwo mugoroba nuko mu gitondo bati byarangiye ni kwa kanaka icyo kintu cyo kujya gutsemba umuryango wose w'umuntu baziho ko abantu bamwiyumvamo bari umuntu w'intangarugero bari umuntu ujijirutse icyo kintu bari bagifite rwose izo ni ingero nabahitiyemo ariko hari n'ikindi nanone muri bya bindi byo kuvuga ngo bahuye ngo n'abacengezi ngo basakirana nabo hari ahitwa mu bigabiro muri secteur ya Gakenye mu rugabano rwa Gakenye na Kivune hari ijoro bigeze kuharasira abantu
kumuhanda. Ijoro rwose mu gicuku neza neza neza. N'abantu batamenyekanye muri ako gace bari batandatu baraje babahagarika be mudende wa umuhanda hari umuhanda hakaba n'umukingo ariko hagati y'umukingo n'umuhanda hagombaga kuba hari umugende ujyana amazi nyine ava mu muhanda kugira ngo ata umuhanda utaruhamo nibwo bageze gutya arabahagarika umugongo ku mukingo w'umuhanda nuko nabampagaze hano inyuma yanjye nkegamira barabarasa abanyumva mufite umutima woroshye nkanjye mwihangane babamennye imitwe mu gitondo twarahageze dusanga ubutaka bw'umukingo buriho ubwonko bwabo bantu batandatu mu gitondo cya kare bahamagaza abaturage ngo yewe ngo twahuye ngo n'inkotanyi nanako ngo n'abacengezi ngo turasakirana ngo niko mwumvise ngo amasasu menshi ngo biki ngo dore ngo ngingo ngo ngaba ngo imirambo y'abacengezi babwira abaturage ngo nibo bashyingure abaturage babashyinguye aho ngaho batabazi nta muntu n'umwe bari bazimu abo bantu bavuye ahandi hantu abantu baketse ko yenda nabo bari barafashe barabafungiye muri muri za kasho za komine cyangwa hirya no hino ariko ntabwo bari bazwi rwose kandi muri komine ntabwo umuturage umuntu mukuru ashobora kutamenyekana nta n'ibyangombwa byari bibariho bakoze ku buryo batamenyekana rwose mu magambo make byo nari mfite kubabwira byari ibyo ntabwo ariko nabireka ntavuze ko no mu makomune yandi muri Ndusu muri Cyabingo muri Nyarutovu birumvikana no muri Nyamutera ibyo bintu naho byagiye biba hari naho bagiye bajya gusesa ubukwe ngo ntabwo ari ubukwe ngo buriya ngo ni inama y'abacengezi ubukwe rwose bwabaye umuhungu n'umukobwa bavuye gusezerana kuri komune na kiliziya abantu bameze neza baraho bwagoroba bakagenda bati ahangaha hakoraniye abacengezi nibo baje gukoresha amanama bakabasesa bakabakuramo abantu bakajya no kwica ni byinshi ntago nabirondora ngo mbirangize yenda nzabona undi mwanya ariko nkaba abo bose rwose dufatanije kunamira no kubibuka nkaba kandi mbashimiye kuba mwanteze amatwi nkaba nsaba n'abandi bazantega amatwi kwihanganira ubuhamya butoroshye ariko nibyabaye nibyo nabonye ntabwo ari byo nabwiwe nabihagazeho mbashubije ijambo bwana Claude Marie Bernard ijambo ni ryanyu murakoze cyane bwana Eliazari nibyo koko ibintu byabaye mu banyarwanda muri biriya bihe umuntu yabivuga bukira bugacya hari byinshi mwiboneye ku myaka mugezeho hakaba ndetse ibyababereye hafi hakaba ndetse n'ibyababereye hirya gato ariko nabyo mwabonye mufitiye gihamya ibintu umuntu yabivuga ntabirangize cyane cyane
iyo tuvuga ibintu bitwara ubuzima bw'umuntu ntabwo ari ikintu cyo gufata byoroheje gusa utwari dufite ikiganiro dutekereza wenda ko turi bwakire n'ubundi buhamya ariko ubu ngubu n'ubuhamya tugomba kumva tukabwuza tukanabuganiraho ndetse tukanagira n'icyo twunganira cyangwa se n'icyo tubaza bwana Eliazari njye ku giti cyanjye iyo numvise ukuntu mwatangiye cyane cyane na lokalite mwavuze ibyo muvuga ndumva mfite agace mbiziho na cyane cyane ko mwebwe muvuga uruhande rw'aba victime mu byukuri ariko natwe twari ku ruhande rwitwa ko rusurutse hari ibintu twagendaga tubona rwose bigenda bigasigiriza bigasa neza nibyo bwana Eliazari atubwiye iyo umuntu arebye nka bazira za operation zo gufata abantu gusa ngo kuberaho ko habaye abacengezi ibyo abantu imbaga ikahatikirira ngo ahaha ngo aba bantu bafite icyo bafana n'abariya cyangwa hari umucengezi wanyuze hariya nk'aho ngaho twumvishe basenye ikiraro kugira ngo badakurikirwa bariya ni abantu nabo ubwabo bari bafite imyitozo ya gisirikare baravuga bati umuntu duhanganye ashobora kudukurikira ngo basenye ikiraro ariko noneho abo basize inyuma nabo bagendaga basanga mu gace k'iwabo ntabwo FPR yabarebaga nk'abantu bibereye mu byabo abo bantu baratikijwe baricwa ku buryo umuntu atabasha rwose no kubona urugero abivugaho bwana Eliazari mwavuze operation yo gusagata ntabwo ari muri kare gace gusa yabayemo nkuko nahoze mbivuga iki kintu cyo kuvanga twibuke njye nanga rya jambo abantu bitabanye ntara abavantara ariko hari ahantu umuntu agera akumva yarikoresha mwibaze nk'umuntu uje akagera muri komine komine ya Gatonde bwa mbere noneho akaza gusa aziranye no bambaye imyenda isa no barimo gukora akazi kamwe aha rero abaturage barahatikiriye abaturage ntibari bafite uburyo bwo kwisobanura abaturage ntibari banazi nabariya bisuganyije bahoze bafite imyitozo ya gisirikare bagahinduka abacengeze na cyane cyane ko ijambo gucengera ubundi bivuga umuntu uturutse ahantu hamwe akajya ahandi hantu ngaho rero noneho mugiye gushakira abacengezi mu ngo z'abaturage biriya bintu byo gusagata rero ziriya operasiyo zabayo reka wenda duhere kuri ziriya centre de regroupement twigeze kugira wenda hari twongera guhura n'abantu bo muri Riprodoro bazabitubwiraho ko nzi neza ko ayo makuru bayafite cyane biriya bintu byo gushyira abantu muri centre de regroupement bakababuza gutaha mu ngo zabo noneho abasirikare bakabasha kubakontrola mu buryo buboroheye ahantu bari nabyo hari harimo no senoma iyicarubozo ryo kubuza umuntu kwinyagambura ariko nanone hari harimo kugenda bashakisha ibintu navuga by'ubushakwa cyangwa se byo gushaka amakuru nk'uko babyita noneho ugasanga abantu baratorwa aho hantu barunzwe bakagenda bakajya kwicirwa ahandi hantu ibyo bintu nabyo byarabaye ndibaza ko no muri Gatonde mushobora kuba mwarabibonye aho rero bafataga abaturage bakabajyana babavanye nyine muri iyo centre de regroupement bakabajyana ahantu ngo bajye gushaka ibibatunga bakirinda kubajyana aho bafite ibyabo basize banavuga bati niba ari igice cy'umufuka nahasize niba ari ibitego bingahe ndagenda mbiterure mbizane kuko nzi neza ko mbihasanga none ujyanye umuntu uramo desoriance ujyanye ahantu atazi noneho habagaho noneho uburyo bwo kwirwanaho muri uko kwirwanaho rero ni naho noneho abantu ubwabo nabo abaturage bashyamiranaga n'abandi bantu bari kumwe iki nacyo bwari uburyo bwo guteranya imbaga noneho kandi tubibutse ko iyo bashoreraga bariya abantu kugenda babica bakubita ubufuni abarasirwa inyuma bikoreye n'iyo mifuka twabibonye ahantu hitwa muri Nemba muri komine Gashora mu Bugesera hirya gato y'Iririma abantu bakikubita hasi bikoreye n'ibyo bagiye gushaka
byakagombye kubatunga habayemo n'indesida wenda mzeri ya zara tabashire kubona habayeho uko gushorera abantu abagore abategarugori n'abari bafatwaga ku ngufu bagafatwa ku ngufu n'abantu bitwaje intwaro silver plate ibyo nabyo nubundi buryo bwishwa rubozo noneho ikindi wenda ndagerageza ngo nihuteme na bagenzi banje akanya kugira ngo bagire icyo bavugaho hari hano mwavuze ko abantu babakontroleraga muri za binocular muri za jumelle aho bakontroleraga abantu muri za jumelle wa uno kuvuga uhagaze ku musozi umwe urareba kundi musozi cyangwa se urareba mu kibaya dore ko kare yagace ari agace k'imisozi ndimo ndavuga nkavanga namakuru nzi aho Eliazari yavugaga hariya ku masangano ya Mukungwa na Nyabarongo hari uruhande rwegamiye kuri ndusu hari uruhande rwegamiye kuri giciye ugana no mu isoko rya vunga no hejuru yaho kuri zashyira aho hose hakotorwaga n'abantu bari hejuru aho ngaho noneho aho babonaga abantu basa naho batoyo batembera mu muhanda barenze babiri batatu aho ngaho bahamishagiraga urusasu nta no kubaza nta no kugira gute ibyo bintu byabayeho ikindi nuko mzeri ya zari yavuze kugerekeranye no kwihisha mu myobo abaturage baje kugeraho bakora za operation batubwiraga ko abanyaruhengeri ngo abanyabwegeye cyane ngo bazi gusakara imikokwe no kuvuga imikokwe ngo yari isanzweho ngo bazi gusakara imikokwe ngo bakayinjiramo harahantu habagamo n'amakabya nkuru gye cyo gice ntabwo nakigezeho kandi ndimo ndabibwirira ko nari ndi ku ruhande rususurutse rutandukanye n'urwo mzeri ya zari yari ariho ariko bakavuga bati abanyaruhengeri n'abanyabwenge batwikira umukokwe bagakora kilometero na za kilometero hakajyamo abantu munsi umuntu wibeshya bikagaragara ko yigiriye ubwoba akwihisha yabo wihishe mu rugo yabo wihishe muri iyo myobo igihano cyari kimwe cyari icyo gupfa ako kanya uko waba umeze kose nta buryo bwo kwisobanura bwari buhari hanyuma biriya bintu byo kujyana abantu noneho bakabajyana byonyine kuva mu nkambi bakavuga bati noneho tubajyanye mu midugudu abantu bagasenya ibyabo bakagira gute aho naho abantu uko kubashorera muri izo za vaevie naho bagendaga babatikiza hejuru ku rusasu ibyo ni ibintu byabaye wenda nchatse kubisanisha ntabwo ari umunsi wange wo gutanga ubuhamya nchatse kubisanisha n'ibyabaye aho ngaho muri za giciye muri za ndusu muri za nyamutera mu kibaya hagati mbese yintuza muri ukurariya ku isoko rya vunga n'ahandi yewe unagaruka usubiye umuhanda usa n'usubira mu ndiza ibyo bintu birazwi wenda tuzagenda buhoro buhoro tubona abantu icyo nzi cyo imiryango nka za Seyiseri kuko mwari mufite n'ikibazo gikomeye ruguriri iwanyu nta ntuza nta za medicus nta miryango myinshi yari ihari ariko Seyiseri yagerageje inshuro nyinshi cyane kuza kureba uko abo bantu bameze uko ibyo bintu bivugwa bimeze ntago bigeze bahabwa access ngo bagere kuri tere nkuko babyifuza nkuko amakuru bayahabwaga ikindi nuko Muzeri Azari yavuze uriya muyobozi w'amashuri n'abarumunabe bishwe hari abantu benshi bishwe kuri ubwo buryo kubera impamvu imwe yonyine yuko ari abantu bari basanzwe ari abafunksiyoneri bashobora kuba bafite icyo batunze icyo cyonyine nacyo kikaba icyaha nko kuba umuntu wese witwaga umuhutu wagarutse aho ngaho yaritwaga umunyacyaha iyo atabaye umucengezi akaba umuntu wasize yishe ibyo bintu nabyo tuzajya tubishyiraho akarongo noneho hari icyo nasorezaho nuko gusa nimureba iyo mbaga yiciwe aho ngaho hari aho nabigusa ko mu majaruguru nta mpamvu yo kujogora yari ihari kubera ko abari bari aho ngaho bose bashoboraga kugaragara bari muri bwa bwoko n'ubundi bushakishwa iyo ikaba ari nayo mpamvu uku kwezi kukwakira kwiswe uko kwibuka genocide yakorewe abahutu ruriya ruhande rutibutswe kuva igihe cyose twatangiriye gahunda yo kwibuka ntatinze ntizimbye mu magambo nagira ngo wenda mpe ijambo bagenzi bangiye wenda duhere kuri bwana Francois Xavier turi ku nkiko niba hari icyo mwabwira cyangwa se mwakunganira Muzeri Azari umwanya ni uwanyu hariya habereye amabi menshi
nongeye kwihanganisha umutumirwa wacu Eliyazari ku nkuru amaze kutubwira ko bamwiciye abavandimwe benshi kuko mu by'ukuri umuntu arebye byavuze cyane yavuze cyane kuri segiteri yaratuyemo hari hatuye abavandimwe be benshi cyane yabivuze ntabwo mbisubiramo gusa hari ahantu yahereyeho hari yakubacengezi ara hantu yavuze ati harabaje avuga ngo haje abacengeze ngo ntibagira uwo babwira nabyo ni ibintu bizwi yuko inkotanyi zakoresheje iriya turufu zikagenda zibesha ngo ni abacengezi kandi nawe yageze nyuma arabivuga mu by'ukuri koko abantu mutazi neza ko ari abacengezi ntabwo ushobora kuvuga yuko bari bo kuko biriya birazwi muri Gisenyi byarabaye n'ahandi hantu henshi cyane na ubwe mu buhamya amaze gutanga yabivuze yavuze ko bagendaga bakafata abantu nijoro aho yavuze abo bantu ntabwo ngiye kubisubiramo kuko yabivuze neza cyane baza mu gitondo bakababwira ngo n'abacengeze ngo twahuye n'abacengezi turarasana ngo murebe ibyo bakoreye abaturage iyo rero ni imitwe rwose izwi FPR yakoresheje hariya mu majyaruguru no mu yandi ma prefecture baragendaga bakabeshya ngo bariya ngo n'abacengezi ibyo byo kuza bashobora kuba ari nabo basenye icyo kiraro barangiza bakavuga ngo n'abacengezi kandi nk'uko nawe yabyivugiye nta muntu ntabwo bigeze basubira mu miryango yabo na abantu baje bihisha muri ako karere barangije baragenda ibyo ngibyo barabikoraga ahantu henshi bamara kubikora bakaza bakabona impamvu yo kwica abantu bahatuye kuko murumva nk'abo bavandimwe bahamagaye ngo nibaze babafashe kubaka ikiraro kugisanura nk'uko babivuga kugisana ariko murumva ko mu by'ukuri si cyo bari babahamagariye kuko ubwabo bari barangije kucyubaka ahubwo icyo bashaka kugira ngo abo bantu babice iyo rero ni imitwe yakoreshejwe ahandi hatari aho ngaho gusa rwose muri Ruhengeri muri Gisenyi mu makomini atandukanye byarabaye ikindi nashaka kugarukaho cyakozwe hariya nk'uko na mugenzi wanjye amaze kubivuga ntabwo ari aho ngaho gusa byabaye mu gihugu hose byarabaye nibira iriya operasiyo bitaga songa mane aho bagendaga bakicaza abantu ahantu hamwe baba hari umuntu wigeze kumbwira ampa urugero kubera ko murabizi ko hariya muri ariya ma prefecture bahingaga ibigori byinshi cyane aravuga ati bafasha abantu babashyira nk'ahantu hari nk'ibirometero bibiri by'umurima w'ibigori noneho babicaza ku ruziga barangiza bakagenda bababwira ngo nibagenda begerana kugeza igihe ibirometero bibiri by'ibigori byasigaye ari intabire kubera ko abantu benshi babashyize hamwe bakagenda babegeranya kugeza ubwo ubwabo mbese bagiye bakandakandana bagakandagirana bakavungana abantu bagapfiramo aho ngaho ikindi kintu navuga nacyo gihuje n'ikimenyetso kigaragara mu yandi ma prefecture cyabaye aho ngaho ni biriya yavuze by'ukuntu bafataga imbunda zose z'ubwoko bwinshi bakajya kurasa bakarasira rimwe ari byo gukura abantu umutima n'abantu mbese bakanayoberwa naho bahungira
twavuga yuko biriya biri ubundi ni systeme mu mateka bavuga byabayeho mu Amerika no buryo bwo guhiga hariya rero hari ukuntu bagendaga bari bamaze kumenya navuga abasirikare b'inkotanyi bari bamaze kumenya uruhande abaturage bahungiragamo noneho bakagenda bagafata abasirikare bamwe bakajya kuri urwo ruhande bagafata abandi bakarajya ku rundi ruhande bakarasa baturutse ku ruhande rumwe noneho babantu bagahunga bajya aho bari basanzwe bahungira urugero nkunda gutangana urugero rwa hari ya murare ya prefecture ya Gisenyi na Ruhengeri muzi uko abaturage bakundaga guhungira muri parke y'ibirunga ubwo rero zikabagota nyine abavuye ahantu hatuwe bagiye mu ishyamba bagahura n'abasirikare b'inkotanyi imbunda zikavuga amasasu bakamishamo amasasu ari urufaya baturutse ku mpande zose abantu bakamabamarira aho ngaho ubwo rero ni ubwicanyi rwose bukaze ikindi nashaka kurangizirizaho nacyo mwavuze ni biriya bintu buriya buryo bwo kwicisha abantu inzara nacyo ni ikimenyetso ubundi ni kimwe mu bimenyetso byo gukorera ubwoko cyangwa agatsiko k'abantu genocide biriya biri mu bintu mu mategeko iyo bajya kubara nacyo ni kimwe mu bimenyetso babara kubera ko babikora babishaka ngo abantu bicwe n'inzara biriya rero ni bumwe mu buryo nyine bukoreshwa ubwo muri make ntabwo byose wa mugani twabigarukaho kugira ngo duhe akanya na mugenzi wacu wundi kugira ngo nawe aze nawe akomerezeho kuko nkuko twabitangiye tuvuga dufite abatangabuhamya babiri ubwo reka noneho twumve na Bonere murakoze bwana turi ku nkiko nagira ngo ahari mbere yuko twumva komateri icyo bagenzi bacu babivugaho ambasaderi Jean Marie na Bonere nabonye Eliazari hari akantu yashaka kongeraho kucyo twari tumwibukije sinzi niba twamuha nk'umunota umwe akaba yagashyiraho bwana Eliazari muryango umwanya ni uwawe urakoze cyane ntabwo mbatindira rwose ndakoresha uwo munota umwe cyangwa se ibiri gusa mu byo nari navuze nari nibagiwe no kubabwira gutwika amazu batwika inkotanyi zatwitse amazu menshi kandi y'abantu nyine umva ko ari abantu bagaragara bafite influence icyo nari nibagiye kukivuga ikindi muziko urusengero cyangwa se kiliziya ari ikintu ikomeza morali y'abaturage muri uko gusa gatana negeze kuvuga bagiye bafata inka z'abaturage inziza bakazijyana hari aborozi bari bafite inka z'ubwoko bwiza ziriya za Brand Suisse za Limousine izo barazishoreye barazijyana ariko izisanzwe babwiraga abaturage bakazijyana bakazibagereza ahantu noneho ubwo bakazibaga bakazirya ndavuga inkotanyi zikarya izo nka hari ahantu rero hafi ya hari santral y'abakatolika y'Ibusengo baragiye inka barabaga baragenda ibihanga babitandika kuri alitari y'iyo santrali
Ubungu nabonye barahubatse paruwase paruwase ya Usengo na paruwase ya Usengo naravuze nti ha hantu aragangahuwe ariko icyo kintu cyo kwereka abaturage ko izo za litari zabo iryo senga ryabo ayo madini yabo ntacyavuze cyabayeho mwumve uko gikorogoshora rero uko gikorogoshora mu mitwe y'abantu nuko kigira nyine abaturage ubwo icyo nyivuyeho akandi kantu nuko nani bagiye kubabwira ko umusirikare wari ukuriye abasirikare igatonde yitwaga David yetona David namenye iryo zina gusa nge sina namubonye rwose ntabwo nigeze mubona ariko yitwaga gutya yavugwaga hose yafashe umwe mu barimu ba commune umwe mudaye ari directeur wa mashuri aramushorera aramujyana ajya kumurasira ahantu hari urutare amwijyaniye ubwe amurasirayo asigaye umurambo operasiyo yose rero ya Ruhengeri na Gisenyi byo wari uyikuriye muramuzi cyane yitwa Kayumba ngira ngo abantu bose baramuzi Kayumba Nyamwasa nicyo nashaka kongera aho murakoze murakoze ndumva twahije ijambo bagenzi bacu basigaye sinzi Honorable Jean Marie niba hari icyo mwavuga akabazo gato afite akabazo nashaka kubaza mugenzi wacu Marasinga kuko atangira yavuze ati abaturage bo muri Gatonde ubwa mbere bamenya ko inkotanyi zica burya mu by'ukuri bishobora kuba bifite impamvu ntabwo nanone twajya gushakisha ariko njye numvise Gatonde mpita ntekereza Colonel Kanyarengwe nibaza ko wenda kariya gace inkotanyi zari zaragahaye agahenge kubera ko chairman nyine yari Kanyarengwe ariko biza kugeraho nawe bamutangira bati reka tugende twice abaturage b'iwabo buriya bishobora kuba byari bifite sens politique ariko bifite niyo sens nyine yo kurimbura abahutu bo muri kariya gace babaye nk'abikuza mu by'ukuri kuko ahandi bari baratangiye kwica mu zindi komine za prefecture ya Ruhengeri za Gisenyi hari henshi nabonye za raporo zivuga ko bari baratangiye ariko aho Kanyarengwe yakomokaga basa n'abaharitse barahikuza mu by'ukuri kandi byagize n'ingaruka za politiki kuko ndumva na Kanyarengwe ubwo yarabimenye ko abaturage bazize ubusa ko nta cyaha bakoze ko ari ukurimbura gusa abo mu bwoko bwe niko ka observation nari mfite ariko nagira ngo nshimire byimazeyo rwose umuvandimwe Marasinga Eleazar ntabwo gutanga ubuhamya nk'ubu byoroshye cyane cyane yuvuga abawe uvuga abo mu muryango wawe uvuga abaturanyi uvuga inshuti uvuga abantu mwari mwariganye ku misozi imwe ku mashuri amwe umuvandimwe Marasinga yatanze ubuhamya yego koko bwamuremereye biragaragara ariko kandi yakomeje yari yatubwiye ko afite amarangamutima menshi ariko twayabonye ariko yabikoze mu buryo bwo kubaka no gufasha Abanyarwanda kwiyubaka nagira ngo rero tumushimire wenda kubera ko igihe kitubaye kigufi nagira ngo mbasabe ko twaba turuhutse gato noneho tukareba ukuntu umutangabuhamya wa kabiri musangira ngendo Bonheur nawe twaza kumuha ijambo mu kanya ikiganiro cye kigasohoka nacyo nanyo ikiganiro n'ubuhamya bicanyi bwakorewe abaturage bo muri prefecture ya Ruhengeri mukozwe na FPR
mare mwakurikiye metode zakoreshwaga n'inkotanyi ziriya zose uje ugasoma ibitabo bivuga za genocide zagiye zibahandi yaba genocide y'abayahudi zaba za genocide jandimo yewe ni y'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi yiswe genocide nta nahambwe twize twumva uburyo nka buriya ubwicanyi bwakorwaga n'igisirikare kigaterana kikajyana za blende kibazana amakamyo bakarasa mu giturage bica abantu hari abasirikare b'u Rwanda bari barigometse ku gisirikare gisanzwe bajya gufatanya n'interahamwe kuko ariko ku buryo nka buriya officiel bukorwa n'igisirikare cya leta aricyo cya kizinduye iriya nyine niyo genocide koko pe kandi bigaragara ko byo babaga babiteguye biri kuri gahunda bizi ukuntu bari butangatangiye abaturage ku misozi ukuntu bari bakabashyira mu muyoboro ubaganisha aho bari bicirwe kurasa amazu yabo kugira ngo basohoke bahunge batazi ko bari kubareba na za jumelles noneho bakamenya aho bagiye bakabiribo babatsinda iriya ni genocide abahakana genocide yakorewe abahutu bajya bibaza bajya bicara bibaza batese hariya abatangabuhamya bose barabeshya cyane cyane ko nubwo Marasinga atabonye igihe cyo kubikora cyangwa atabonye uruhushya rw'abavandimwe be n'imiryango yabatikirijwe babo ariko amazina arahari munsi isaha umunota biciweho ukuntu bishwe yavuze n'abari bahagarariye igisirikare cya FPR haba aho ngaho kuri komine ya Gatonde haba no muri rusange muri prefecture ya Ruhengeri na Gisenyi umujenerali wahayoboraga icyo ni ibintu nawe umunsi umwe wenda nashaka kudufasha azabidusobanurira neza hari n'abandi bari hamwe nawe wenda baticanye ntabwo tuvuze ko hari uwo yarashe ariko abo yayoboraga bararasanye ibyo rwose tujye tubivuga kandi rero haba icyo bita responsabilité politique militaire ibyiza ni uko umuntu yikubita agashyi akavuga ati bariya abavandimwe twiciye abantu reka mbafate mu mugongo nkoresheje inzira yo kuvuga ukuri iki ni ikintu gikomeye twizere kandi ko bizaba twizere ko abanyarwanda bakoze ririya shyano abenshi baracyariho abenshi baracyari abajenerali cyangwa bavuye mu gisirikare ariko baracyari mu nzego za FPR ariko noneho hakaba hari n'abariya turi kumwe hanze b'impunzi nkatwe bagombye kudufata mu mugongo nk'uko natwe twafashe n'abandi banyarwanda bose bakorewe jenoside cyangwa ubundi bwicanyi atari abo mu bwoko bw'abahutu necessairement
dukomeje rero nanone twakira mugenzi wacu Bonheur nawe ufite amakuru menshi mu karere k'amajyaruguru muri cyahoze ari prefecture ya Ruhengeri kugira ngo agire icyo yunganiraho gitoya bwana Eliazari noneho tugasoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi bwana Bonheur mwanya no wanyu murakoze bwana Kayitare ku jambo mumpaye ndashimira kandi bwana Eliazari ku buhamya bukomeye kandi buremereye yatanze mukanya kandi akavuga mu ncamake ibintu uko byagenze koko matariki menshi tugenda tunayahuriraho kuko ibyo bintu nkuko bivugwa twari tubirimo ngira ngo ngire icyo nongera ku byo avuze no kumwuzuza hari ikintu ambasaderi yaravuze mu kanya avuga ati ese bwana Eliazari kuvuga ko ubwicanyi butamenyekanye cyane mbere y'icyo gihe mwamenye ko inkotanyi zigeze zitangiye kwica muri ako karere aho ntibyaba ari imvo za politike ndagira ngo nange ngire icyo mbivugaho koko ntekereza ko ari ikibazo cya politike kubazi komine Gatonde bazi neza ko ariho bwana Kanyarengwe wari uyoboye FPR ariho akomoka ndetse na mbere abenshi bavuga ko hari abana benshi bagiye bava muri Gatonde berekeza mu nkotanyi kubera Kanyarengwe ibyo ngibyo byajyaga bivugwa nge ntabwo nari impari ariko byaravuzwe bityo rero umuntu akabatekereza ko nyine kuba Gatonde yarabaye itaragize ubwicanyi imbere y'igihe umukuru wa FPR ariwe Kanyarengwe ntabyo bishobora kuba bifite uruhare ariko se kuki byatangiye icyo gihe kandi bagahera ruhande ibyo nabyo ni ibintu bigaragara kuko muri icyo gihe ku matariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu muri 1997 nibwo bari bamaze guhagarika bwana Kanyarengwe ku mwanya yari afite icyo gihe ntekereza ko ari vice president ikindi noneho byakubitiyeho nuko wahoze ari prefect Ruhengeri witwaga Karuhije nawe yari arimo avanwaho ibyo ngibyo rero ntekereza ko rimwe na rimwe abanyarwanda tujya tubyibuka burya ngo agasimba kiwanyu kakurya kakurundarunda ntekereza ko ubwicanyi bwabaga mu Ruhengeri ari prefect Karuhije ari Kanyarengwe bose ntabwo babwishimiye ndagira ngo nabibutse ko uwitwa Burugumesire Bugingo wa komene Nyamutera nawe yigeze gukora raporo yerekana ukuntu abanyarwanda bishwe bo muri komine Nyamutera ari benshi cyane yandikira ibarwa ayandikira prefect ubwo ndategeza ko ari we Karuhije wari uriho amubwira ko habaye ubwicanyi bw'indenga kamere icyo gihe Karuhije ibarwa arayibonye ariko Bugingo Burugumesire Bugingo wa komine Nyamutera yari yabyanditse abivuga birumvikana rero ko abo bantu kuko bari bahangayikishijwe n'ibibazo biri kubera mu karere kiwabo n'abaturage babo bari kwicwa n'abanyarwanda muri rusange anari byo byatumye bakurwa kuri iyo myanya ibyo rero nkabantekereza ko biri muri zo mvo za politike nyine zaye zaratumye Gatonde idakorwaho mbere y'igihe kuko Kanyarengwe yari agifite ububasha kandi babona ko batazakomeza kwica abaturage biwabo ariko uwo mwanya hari byinshi rero Eliazari ngushimira cyane wanavuze ukavuga uti bavuga ko ikiraro cyashenywe ndagira ngo nkubwire ngo amayere menshi FPR yagikoresha nayo mayere nubwo avuga ngo ngo bashenye ikiraro bagize bate ariko ndagira nkubwire ko ari uburyo bwinshi yagenda gikoresha kuko sinzi niba hari abaturage bigeze babona ko icyo kiraro cyasenywe ahubwo nibyo FPR yakoraga ikazi gakora ibintu igamagara abaturage iti muze mudufashe naho kugira ngo babone ukuntu babaca urwaho babarimbure ikimenyimenyi kuko nkuko nabandi babivuze nuko bajyaga bafata abantu bagakora za simulation bakabafata bakagenda bakabarasa bakavuga ati ah burya rero mosasu mwumvishe twari dusakiranye n'abacengezi ngibyo ibyagiye byitwa abacengezi n'abaturage bicwaga kubyerekeranye
ukuntu imikorere ya FPR igihe cyose ikigaragaza ukuntu FPR yakoraga yo mayere nuko nkigiye yabaga yateguye ibitero ibunaka yoherezaga abasirikare bambaye civile nabo bitaga abakada bakaza mu giturage noneho bakajya birukanka bakurikirira abaturage bari kureba ahantu abaturage bari kwerekeza kugira ngo FPR itagoka ibashakira kuri icyo gihe rero ko byagendaga niki nuko habaga nk'umuntu akagenda amenye ishati y'umweru umwenda w'umutuku se kuburyo arabara ahantu bagaragara cyagiye FPR bikoheza yabaga iyoherereza n'amasasu kuburyo babazi ko batararasa ahantu aherereye ariko bamureba bamukurikira bakoreshaga nandi mayere yo kugenda bagafata nkifu cyane nk'igihe ivura yabaga iri kugwa cyangwa se ari kuzuba yafu bakagenda abakada bayinyanyagiza bayinyuza mu nzira abaturage bahunze berekezamo kugira ngo FPR nigera mu mayira abiri imenye ahantu yerekeza ibyo byarakorwaga ikoresha ifu cyangwa se impeke z'amasaka bagera mu mayira abiri ahantu hari inzira nkenye zitandukanye noneho bakareba abaturage benshi banyuze babakada bagafata amasaka bakayanyanyagiza muri ya nzira ariko berekezaho abaturage bahunze berekeza nguko rero ukuntu FPR ajya gikora kugira ngo abaturage bafatwe noneho ayo mayere nyine yakoreshwaga ibone ahantu ije kubatsinda no kubarimbura hari ahantu wavuze uti batwitse amazu ubwo uravuga uti batwitse amazu y'abantu bakomakomeye twebwe ibyo nabonye nuko batwikaga amazu wahereye iruhande ku musozi wose nibigega batwika nta kintu na kimwe bigeze basiga amatungo nayo bwiwanyu bararobanuraga iwa n'inkoko barazifataga iwacu bakajyana nta kintu na kimwe basigaga rero no kuvuga ngo barabejeje rwose ibyo ibyo byagiye bikorwa ku buryo buteye ubwoba hari aho mwavuze muti bafashe ibihanga by'inka noneho babijyana kurari tari mu rusengero ahitwa muri komine mu kingo kuri Busogo muri prefecture ya Ruhengeri muri paroisse ya Busogo baragiye bahicira abakobwa abana b'abakobwa barenga 20 babashira kuri altari babaciye imitwe babashira kuri altari ibyo ngibyo FPR yarabikoze ari abanyeshuri bigagaho muri Saint Joseph babitangira ubuhamya ibyo barabizi ubwo rero nkaba nababwira nti muvandimwe no kwihangana icyo koze ibyo mvuga no kugira ngo bereke ko bya bindi nyine wenda ntabwo nzi uburyo mwebwe kubera ko muvuga muti nibwo bwa mbere twari tubonye ubwicanyi twe twari tubimazemo hafi nk'umwaka ni ukuvuga ngo nta hari amayeri menshi mutamenye hari ibyo rero bitiriraga ngo ni abacengezi ariko mu by'ukuri aribo barasiye hariya uziko bacaga ku misozi itandukanye bamwe bakarasira hariya abandi bakarasira hariya bati twe duhanganye n'abacengezi bari bunaka ariko ntabwo byari byo bamwe barasaga bohereza mu mibande abandi bohereza mu mibande amasasa agahurira iyo hasi ariko babyitirira abacengezi ngo nibo bari kurasana ntabwo byari byo rwose ibyo bintu ntabwo nzi impamvu abantu bakunda ku kumva ibyo FPR yavuze bakagira ngo nukuri ariko mu by'ukuri ibyo byose byari amayere cyokoze reka mbihanganishe kandi mbwire n'abanyarwanda bo muri komine Gatonde bose mbabwire nti mukomere kandi mwihangane natwe twagiye duhungirayo ibyabaye byinshi natwe twagiye tunabibona harya hafi za janja twagiye twirukanga tukagerayo turabihanganishije kandi ababashije kuva mu buzima nabo Imana ibakire ubwo nyine n'urugendo ariko icyo twabakorera ni ukubibuka nta kindi murakoze Bwana Kayitare ndabashimiye murakoze cyane Bonheur murakoze namwe twahuriye muri kino kiganiro aka commentaire kanyuma nashaka gutanga ni kubyerekeranye na ziriya mpamvu za politique twatekerejeho nibyo mwabisobanuye neza nduva Bonheur we anabitsindagiye nagira ngo mbabwire ko kariya kantu kakoreshejwe ntabwo ari muri Gatonde honyine kubera ko natwe muri Gitarama dufite
komine yatambwe iyo Kagame avukamo cyane cyane muri muri za Gitisi na Nyamagana aho ubwicanyi twe twamenye kuva muri 94 igitangira aho hantu butigeze buhaba nyamara nyuma aho batangiye nyine kugenda badesharija cyangwa se bajugunya hanze bamwe mu bategetsi nibwo batangiye kugenda bicamo bamwe bamwe harimo nabo bategetsi barekuye ariko mu byukuri hari konsinye ko iwabo wa Kagame nta kintu kihaba biza gutangira kuhaba nkuko mwavuze uwo mu burugumestre w'iwanyu mwavuze uwo wari prefe natwe iwacu byarahabaye ndavuga muri commune Tambwe cyo ntabwo ndo muri commune Tambwe aho ubwicanyi bujya gutangira iwabo wa Kagame bishe umuryango waho zari sous prefet Placide Colony duva mwarigeze mu mwumva abo bwicanyi bukabije batera ku mupasteri bari baturanye batikiza abantu mu ijoro rimwe ibyo rero ni ibintu koko byabayeho mu buryo politique barengera akarere kabo noneho ariko bakagenda bayungurura bakaza kugera igihe noneho babategetse bari barabibafashijemo nabo batangira noneho cyangwa se bakabavana mu butegetsi cyangwa se nabo bagatangira bakabica ariko babyitiye handi handi gusa twebwe iwacu aho bitandukaniye nuko mwebwe babatwereraga abacengezi twe nta bacengezi bashoboraga kugera muri gitaramo ibi bintu rero nagira ngo nshimire abo twari turi kumwe muri kino kiganiro cyane cyane umutangabuhamya wacu Eliazari ndetse na Bonheur wari wemeye kuza kuduha ubuhamya ariko tukaba tuzabushyira mu cyiciro cya kabiri nkaba nabwira abanyarwanda ko turareka ntabwo turangiza ararekwa ntashira uyu munsi ni tugeze muri kimwe cya kabiri cy'ukwezi twihaye kandi bizakomeza nagira ngo wenda dusoreze ahangaha noneho tubararikira ikindi kiganiro cy'ejo tukazababwira n'igihe Bonheur nawe azaduhera ubwo buhamya bw'ikindi gipande nacyo cyo muri prefecture ya Ruhengeri reka rero mbashimire mwese mbifurize gukomeza kugubwa neza ijoro ryiza ku bagiye kuryama umunsi mwiza ku batangiye umunsi naho utaha na Claude Maria Bernardo Kaitare I Pretoria muri Afrika y'Epfo. Kaze ni byatwaye
ufite ishyaka genocide ikorerwa abahutu turasabye ihagarare tuzamuye amajwi isi yose nayibyumve genocide nihagarare dukeneye ubutabera Genocide ikorerwa abahutu.